Nakubwira ko guca imyeyo ni ugukorera isuku umubiri. Ahari iterambere tubona uyu munsi hari ibyo risiga bitakitwa umuco, ahubwo bikitwa amahano. Hari n'ibyo twita umuco ariko umunsi wa none utatinyuka kubikora. Gusobanukirwa byinshi mu mibereho y'abakurambere bacu birasaba ko twisanisha nabo. Yes, wa mukobwa waterekaga amata ibwami, agaterekera amata abiru, twamugezeho. Sister, bite? Ni byiza. Yewe, witwa nde? Nitwa Nzamwita Chance. Yes, hari ahantu uderutse kukubona ugaragara nk'umuntu wa kera, wambaye imyenda ya kera. Hariya hari hehe? Hariya hari ibwami. Ibwami urahazi? Yego. Cyane filime? Oya, ndahazi. Hanyuma rero iriya filime wakinnye muri ibwami, wari ukina uri iki? Nkina ndi umukobwa. Ngewe nakinnye ndi umukobwa w'ibwami ugomba guterekera amata umwami n'abiru. Aha ngaho duciremo ubuzima bw'umukobwa w'ibwami, waba umeze gute? Abyuka akora iki? Umunsi we umeze gute? Umukobwa w'ibwami aba ashinzwe guterekera amata abiru n'umwami, kuboha n'ibindi. Hanyuma nawe uri umukobwa w'ibwami? Yego. Rero nk'umukobwa w'ibwami, tuciremo muri make wivuga uti: "Ngewe igihe nari umukobwa w'ibwami byagendaga gutya, byagendaga gutya, mu gitondo nabyukaga nkakora iki." Ngewe ndi umukobwa w'ibwami, mu gitondo narabyukaga nkacunda amata, nkaterekera amata umwami n'abiru, nkajyana na bagenzi banjye guca imyeyo. Gusa guca imyeyo urabizi? Yego. Ni ukugira gute? Guca imyeyo dusobanurira, ngewe ntabwo mbizi, ni ugukora iki? Nubwo nakubwira ko guca imyeyo ni ugukorera isuku umubiri mu buryo bw'umwihariko. Ubu se abakobwa b'ubu barabikora cyangwa n'ab'ibwami gusa babikoraga? Tugendeye ku bakobwa b'ubu, ntabwo abakobwa b'ubu ntabwo bakibyitaho nk'aba kera. Ubwo bisobanuye ko bamwe na bamwe barabikora, abandi ntabwo babikora, ko ntabwo bikiri umuco nka mbere. Noneho tugaruke rero kuri iriya filime wakinnyemo uri umukobwa w'ibwami. Yego. Ese iriya filime kuyikinamo ufitemo role zigaragaza ko uri umuntu wa kera, mwambaye ya myenda ya kera, n'ubuzima ubamo ntabwo bigutera ikibazo iyo uhuye n'abantu kuba bavuga ati: "Dore wa mukobwa w'ibwami"? Oya, ntabwo binteye ikibazo. Wabigenje ute? Wabishoboye ute se ko tubona ubu ngubu utandukanye nk'uko wari umeze hariya? Ukabasobanurira nyine. Ngaho duhe ishusho yawe rero muri iriya filime uko wari umeze. Uravuga ngo utandukanye n'uko wari umeze, duhe ishusho wari umeze ute muri iriya filime? Si ishusho nayibaha gute? Dushushanyiriza, wari umukobwa umeze ute? Nari umukobwa utandukanye n'uku kuko ubona, unabona ubu ngubu mfite imisatsi ya bubu. Kera nabaga mfite imisatsi isanzwe nyine y'abakobwa, kumwe basokozaga. Imyambarire urabona n'ubu iratandukanye. Yes, ngaho tutandukanyiriza: ari imyambarire ya kera, ari insokozo za kera, hari wowe wa kera w'ibwami, hari nawe tureba aka kanya, ubona umwiza ari uwuhe? Bose ni beza, ari uwa kera n'ubu bose ni beza. Hanyuma kera basokozaga kuriya twakubonye muri filime, bakambara iriya myambaro yitwa ngo iki mwambaraga? Inshabure. Inshabure. Yego. Ubona ari abubu cyangwa n'abubu nabo iyi myambaro mwambaye ubu ngubu se nk'iya kera buriya? Oya, biratandukanye. Imyiza buriya ni iyihe? Yose ni myiza, ntabwo bavuga ngo imibi ni iyi n'imyiza ni iyi, kandi yose warayambaye. Hanyuma tugaruke rero mu buzima bwa kera muri iriya myaka y'ibwami. Yego. Ese abubu ngubu mugira chéri, ugira chéri? Yego. Aha tugarure rero mu gihe cya kera cy'ibwami. Kera ibwami bagiraga chéri abakobwa kiriya gihe? Oya. Kera ntabwo ibyo byose by'aba chéri byabagaho. Buriya muri ibwami muri iriya filime nta chéri ufite? Nawe. Ntawe? Yego. Kubera iki kera batagiraga abakunzi? Kera nyine ntabwo abakobwa n'abahungu bahuraga cyane nk'ubu ngubu. Kera abakobwa akenshi babaga bahora mu mbere, bakora uturimo tumwe na tumwe dutuma bahuga, ariko ubu ngubu uragenda ugahura n'umuhungu mukaganira, mukaba mwabasha kumenyana, mukaba inshuti. Naho kera byari bitandukanye n'ubu ngubu, bashoboraga kuba bagufata bakakujyana bakagushyingira ahantu ku muntu utazi, ariko ubu ngubu mujya kubana muziranye. Niryo tandukaniro. Ko kera se abantu bagushyingira gukaramba mu rugo, abubaka bajya mubana muziranye, urugo rugahita rusenyuka, ukabona biterwa n'iki? Biterwa kenshi no kuba mwarahuye nyine, mugahura ntawe n'umwe uzi undi, mugahubuka, ukavuga ati: "N'uyu ndamukunze, n'uyu ndamujyanye," ugasanga umutwaye utabitekerejeho cyangwa se utamwizeho, aribwo ingo z'ubu ariyo mpamvu zidakomera nk'iza kera. Hanyuma rero dusangize ku ishusho noneho y'urukundo rw'abubu. Urukundo rw'abubu rubona gute? Ubona ruhari cyangwa? Sha, ntago nahamya ko rwaba ruhari cyangwa rudahari, kuko ntabwo uba ubizi, ariko njye nshobora guhamya neza 100% ko ruhari, ikindi gice rudahari. Hanyuma ko iki gihe abantu b'ubu, urukundo rw'ubu, umukobwa ajya kubana n'umuhungu baziranye, nk'uko babivuze, baramenyanye, rimwe na rimwe baranaryamanye. Yego. Ese ubona bishoboka ko umukobwa yabana n'umuhungu batararyamana kuri iki gihe? Byashoboka, ariko ni hake, ni gake cyane. Ni gake cyane? Yego. Kuki se baryamana kandi batarabana? Ubona biterwa n'iki? Ni byiza se, ni bibi? Njye ku giti cyanjye ntabwo ari byiza. Buriya iyo ukunda umuntu ugomba kumwakira uko ari, ntabwo ari ngombwa ngo ukunde umuntu ngo ni uko mwaryamanye. Yego. Hanyuma tugaruke kuri filime. Yego. Iriya filime umuntu akinamo role zitandukanye. Yego. Ubona nk'umukinnyi wa filime kuguha role, urugero ugakina uri nk'indaya, cyangwa uri umujura, cyangwa uri umusinzi, ubona hari icyo byakwangiza ku isura yawe muri sosiyete? Ntabwo cyabyangiza, cyane ko ibyo ukinnye ntabwo aba ari kuba umeze. Uwo ukinnye uri we aba atandukanye nawe ubwawe. Yego. Hanyuma role yose baguha wayikina? Yego. Ubu wakina wica umuntu? Cyane. Ubu ugakina uryamana n'umusore? Ugakina wiba? Yego. Yes. Hanyuma rero ni iki wabwira urubyiruko rukurikirana filime, rukaba rwabona umuntu akina ibintu muri filime runaka, nko kunywa itabi, rukamwigana rukanywa itabi, cyangwa akabona umuntu akina aryamana n'abakobwa cyangwa n'abahungu rukamwigana? Wababwira iki urwo rubyiruko? Nabagira inama yo kubireka, kuko iyo ugendeye ku muntu cyangwa se ukagendera ku mico runaka, hari igihe byangiza ubuzima bwawe. Ijambo nababwira, bakomeze badukurikirane, barebe ibikorwa byacu kandi badushyigikire. Harya iriya filime yitwa ngo iki? Ntiruterwa. Sawa, urakoze. Namwe murakoze.